Okay. Noneho aho nakoze mfashe umuzinga Muri kubyumva, mureke tumutege amatwi atwigishe. Those ones who don't understand. Abasore gutya wowe n'uwe. Nyumba ya nani ya Kazi kubikora. Abana nibegereyo. Hapa tunataka enda kwa nani? Yeye ana abana barasetsa, ibi bahora babireba ariko baba bashaka gukomeza kureba. Ni nk'abantu babaga inyama, abantu baba bazi inyama ariko bagahora baza kureba. Ngewe nta kibazo, yewe nta reka bakora itonde, witonze, ntabwo uragenda uratinda hano. Muhagane kamwe gusa. 8 8 ntabwo bijya, ni 9 cyangwa 13 kugira ngo mu nzira uje kuwukora ahubwo isomo 14 ni muhabo ugira 13. Cyangwa 15. Nicyo cyemewe. Ngo rero uca umuzinga tukwiye kwerekana no ko batangiye. Not divide by 5. Noneho muraba mwegezeyo gatoya kugira ngo murebe ko umuntu atangiye umuzinga. Urekoresha kariya k'imitima. When it divided by Inyuma we. But of course one cannot make it. One cannot make five, cannot make. Cyavuye ku rubingo basatuye hariya. Gatoto mwe murabizi, mwigire mutume abandi bareba nabo. Ubu ngubu shefu aretse ngakomeza ko nabyumvise. Reka manze. Oya. Oya, komeza, oya, manze ubanza ugere hasi. Hano hari akandi. Ehe, buhoro. Zamuka. Birinduka, komeza we, komeza. Ngenda komeza. Komeza. Oya, Ese ko hahanganye? Gukora umuzinga rero ntabwo bigomba abagabo gusa, niyo mpamvu tugomba kwereka ko n'abagore bagomba gukora imizinga. Uburinganire. Ntabwo umugabo ari gukora Ariko umuzinga gusa. Ugomba kwapuya tuno tukamanuka, aka urabona kari hejuru. Oya, yabimenye, cyangwa agati ko wahondesha kugira gutya. Akazi rero nawe. Abasenya barasa. Uri hano, umukobwa nawe. Fideli ntabwo unyarire. Hano ntabwo ari mu cyaro. Bwira witondera katagukeba. Junior. Aze ufanye pole pole. Kaba n'igitukura kubera ahantu Ubwo ni igiki? Ni umuzinga ugandaye. Ugandaye. Kuba W'igitukura. Yego, wekeye nicyo bashakamo ibishyimbo cyo. None ushaka Wabikora muri ibi nyine. Ishami ry'igiti ryegeranye urakagira gato, Yego. cyaba kigaye igishami cy'igiti ukakigira kinini. Yego, uko niko biba. Twajya kuberekana mu rwira hari myinshi igeze nka 30, mwareba uko bimeze, none tugende. Hari irindi somo mushaka hano sinakubimenya. Hanyuma hejuru bavuze ngo ushyiraho umusozo. Ngiye kuberekera hari ibihari kose Uwo tutabirangiza turi hano, ariko agenda nyine akomeza gutya, ariko agenda yegera. Iyo urangije guca ubuhomera hano None rero iminsi 3 ukayirandura. Akandi kantu k'amayeri, bitewe n'aho ugiye kuwushyira, urabanza ukahapima kugira ngo umenye umuzinguza. Ibyo turabigeraho. Ugashushanya uruziga Twari kuri bitewe somo. n'aho uza kuhashyira. Twari ku somo ryo kuboha gitange. Ngiye kuberekera ko imishinga rero ibikoze. Umva mzee. How much is this thing? 2,500. 25. As it is there. Yeah, as it is there. It's 2500. Tuzakigura. Yari yavuze ukuntu turi abanyeshuri yagabanya. Uzi se? Utugabanyirize tuki. Tugabanyiriza igiciro. Hari ikintu nshaka kumubaza. Kubera ko yari yavuze ko aratwereka ukuntu Bahakura se? Oya zifatwamo hano. Ntabwo urabitwereka turi kureba inzuki. Wari Agiye kubitwereka. kubyerekana. Kubereka imizinga hari inyuma. Agiye kwerekana. Nanjye murekere. One by one.